Ndabamenyesha ko uyu munsi hari inama ku Munyinya. Utinda kuza ni amafaranga 500, kandi ntabwo ayo mafaranga asubizwa. Muri kuyumva neza? Itangazo: uyu munsi saa 10 zuzuye hari inama ku mudugudu, aho isanzwe ibera ku Munyinya. Ubuyobozi wacu arabashaka, ntihagire ubura cyangwa kera. Utinda, nakwambia, ni amafaranga 500 mwese, kandi musabwe kuza mwitwaje. Mwebwe muri kuyumva? Saa 10 mudugudu arabashaka hanye ku Bunyinya. Utaboneka ubwo navuge ngo sinabivuze. Nge gatumwa ndababwiye nuko nenge nakwambia mwese, kandi muzire ku gihe, ntihagire ubura cyangwa akererwe. Suza, wumvishe? Arewe, ntabwo byazakunda. Umva nkubwire, ibyiza agiye numva wazava mu rugo. Ni ukuri ahari nta kibazo, nta kibazo pe. Njye numva yuko nta kibazo. Aha nakwiyumviye, nakwiyumviye. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Nta n'isoni. Zana hano, zana, ndagukubita, imbécile. Nta ni ngo mujye guhura. Umva nkubwire, niba ari n'akari agasaza uzagasanga wa imbécile we. Nta kintu umaze, wirirwa ahangaha udamaraye, urarya, uranywa uko ushaka, uri kumva? Urimo urahamagara abagabo muhamagarana. Umva nkubwire, yewe, nakwica, nakwica bakagushyingura ko kameze. Iyi telefone nta nubwo uzongera kuyibona, washinze we. Ahubwo reka nkubwire, nibiba ngombwa nta nubwo uzongera kuva mu nzu. Ni ukubukora ngira. Ziba! Uretse ndaje, ndaje ndakwereka. Ariko nawe turabonana, turabonana. Uretse arambona, arambona. Ariko muri kuyumvana? Itangazo: ubu ubuyobozi bw'umudugudu buri kubamenyesha yuko uyu munsi saa 10, harya ni saa 10? Okay, saa 10 muhurira ku Munyinya, mukaganira na mudugudu. Arabakeneye, ndakwambika, ntihagire ukererwa. Wese muzire ku gihe, kuko ibyigirwamo ni ingirakamaro. Mwese muze. Rudomoro, ndababwiye, ntihagire uvuga ngo ngiye sinamubwiye. Ukererwa kandi 500 arayatanga adasubizwa. Muri kunyumva itangazo? Ku Munyinya hari inama, mwese kandi muze. Ndagira ngo saa 10 muze kuza mu nama, kandi ntihagire ubura cyangwa ngo akere. Oya, oya, nari mvuye kwa hariya ruguru, nari mvuye hariya ruguru. Igo iyi. Ndamunuka ku buryo ari buze kubona ko nta kibazo. Zuru. Zuru. Venez ici. Shyira izi nkweto mu nzu kandi undebere n'ibyangombwa. Wa mujura atongera kuntangira. Ejo ntazajya ngenda no mu muhanda nta n'ibyangombwa. Ko mbivuze se? Ko mbivuze ko Eh? Ko mbivuze? Eh! Sinjye ubifite mu mufuka koko? Byaraye mu ishati. Ahubwo tugiye ngo nkweture. Tugiye ngo nkweture. Ariko uranasuzugura. Untume iki? Ese ko batakura inkweto nkaho ari wa mutware we? Umukongomani ati mama nangaye. Ngiye kuzaba igitebo cyawe. Oya, umugabo mwiza ntabwo ari ukuba igitebo, ni ukukwinginga. None se ndagura ariko Niki? Ndibuze kugura akantu. Ni ibiki ntuma? Ugaca yoboka kuntera amafoto. Yewe mwana, ngo uvuze ngo mu itsinda. Nagira ngo ujye mu itsinda bakumpera amafaranga yanjye yazanye. Ningere bufatire ijoro ndakugurira akantu. Ubwo ari itsinda. Ndabizi ntiwawe. Ubwo ari itsinda. Ariko ko nabonye se amalisite yanyu batinda guhamagara. Nabyo mbiguhendahendere koko. Ndagusabye uce mu itsinda ugende unzanira amafaranga. Ndakwe icopora ari mwera ahangaha. Rimwe se. Abiri se. Mama nangaye. Ngo ntabwo ndi umusilamu. Uzajya uba umusilamu ariko twegereje mu Ramazani gusa. Inshallah. Ngo ntacyo ndarigura. Wowe ugenda unzanira. Vugaya. Atatu. Ndagura abiri. Abiri. Harya telefone yawe. Mva nawe. Kandi wabona barayinyweriye. Ukambeshya ngo barayikwiye. Nambwira. Akiza. Kiza kumpamagara bakiyaguha. Bakiyampa ngo uhamagare. Nyine umpamagare mve mu nteko nze. Kandi singutanga ahangaha. Hariya telefone neza irahenze utamenera telefone cyangwa utwara iyi ngiyi. Zuru we yaje. Ninde waje? Gatumwa Ninde waje? Ngo ninde? Ngo ninde? Ngo ninde? Bamunzira chérie, bamunzira. Ngo ninde? Ninde waje? Gatumwa yahageze. Inde yahageze ndagapfusha Thomas. Cyangwa oya no kuri Imana yaje ndamwiboneye. Ngo ninde? Uvuze ngo ninde? Cyangwa baratelefone. Uvuze ngo ninde? Ndamwiboneye angana te? Uvuze ngo ninde? Wagira ngo nimbwa ituriba gira neza neza. Wagira ngo ahubwo avuye muri hoteli arangana umusozi none aratumaze. None bahiyongeye. Hiyongereho uramuvuna amato ngo ni gatumwe n'abaturage. Uvuze ngo wowe wakoroshye. Uvuze ngo ninde? Ariko se biti. Gatumwe yahageze. Aturutse he? Nese se mushuti wawe. Urakwende ni gatumwe ariko ntabwo urabyumva. Dore ngo arijijisha. Umva gabanya amagambo. Gabanya amagambo rudomo. Gabanya. Yahageze. Nyine gabanya ukomeze umuvugo umenye ko bameze gutya arimo. Bo bari guserebura mu mutima. Ubu bagiye kongera bajye banywa inzoga. Ariko ndamubonamo uwo mbona amajotabo. Umva genda genda ngira mu itsinda. Ngira mu itsinda ibyo bireke. Ndamubonye afite igikapu baramurekuye muri gereza. Araje kuko amwiboneye. Ndagowe Mana yo mu ijuru nayoboye menshi yawe. Ntabwo ubeshya njye ndabyiboneye neza neza n'amaguru n'amaboko n'umutwe n'ibihimba byose n'iyama zo mu ndazamwumvisha. Nabonye. Umva chérie sohoka. Ariko se mureke avuga ngo araje yo kazana amagara. Ngo ninduje yo kazana amagara. Akagira Imana. Mvura. Ngo ninduje. Si inshuti yawe se? Gatumwa. Ngo ninduje. Si inshuti yawe. Ya namwiboneye njyewe. Araje yo gahambira. Iki mbere yo kukineka umpagarika iki? Ariko muyobo kuki wumva utakumva ibibazo by'abantu? Umuntu ari kuza yifitiye ibibazo uri kumabura n'ibyo mvuyemo bitanyoroheye. Wakubwira ibyo afite. None cyakwereka uriya mugabo yari amenye umutwe, dore ukuntu yari ayandumye. Wese akurusha amenyo, sindabona yageretsemo n'ibyuma iyo bimukatisha. Ntibanamugeretsemo ibyuma bigize nabi gusa. Nabo barantangiye. Mupfiki sema? Ubwo ngubwo ndashaka kumenya mupfiki. Tuba dupfiki se kacinja abagabo na nage. Ndeba mu maso turebane. Urikeka iki? Nta na kimwe nukuri. Utangiye kwiriza kubera abagabo? Yego. Uriya mugabo yaramuhoteye kuva kera, nuko nahoraga mwishira. Ihohoterwa rikorerwa mu ngo naryo ni ikibazo, buriya ni ikibazo. Kandi waranga akajya no mu bagore, kandi none ntajya no mu bagore bakure, ajya no mu bantu. Nk'ubu tuzakora iki, nzakora iki? Kwitwa umuyobozi ntabwo gukemura ibibazo by'abagore nk'ababirirwa barira. Ese wa mwana njye muramvuga nzigendere, nimba yarandoze, nimba bamuha ibihe biroze. Wagenda se urumva ari wo aricyo kibazo ugomba gukemuza ikindi wowe? Ikibazo gikemuzwa ikindi? Yego nanze ako disi ubanza ubabaye. Ndababaye nyine agahinda kundi umusonga wundi ntabwo umubuza gusinzira. Njyewe nyine umusonga wanjye ntabwo wakubuza gusinzira. Gute se wakubuza gusinzira? Uri kumva ndi kugushimashima nyine, uri kumva ndi guseka nanitse nyine nyine uri kubona yuko ntabwo mbitse. Arewe nyine zanyu zirubatse, mujye mushimira Imana, mujye mushimira Imana. Barumani shyiramo indi. Ndayinywa rwose. Umva muzehe, umva nkubwire, nkwiyame uri kumva, nkwiyame ku mugore wanjye, uri kumva? Umugore wawe nta n'isoni. Umva nkubwire, n'undi munsi mubumenyera muri uno mudugudu ukamenyera umugore wanjye, njye nagufinyafinya nkaguterura nkagukubita hasi. Ngaho umugore wawe urashaka kunkubita ibuye? Umugore wawe mpurira he nawe? Nkwice rekura ngukubite rino buye, nta n'isoni. Ariko se ubundi habaye iki? Habaye iki? Ndakubwiye ngo ndakwiyamye ku mugore wanjye mubumenyera hano mu mudugudu. Njyewe rero kugira ngo ubyumve, njye ndi mubi, nagukuramo ijisho. Ijisho ukarikuramo? Narikuzamo kano gatoki. Njye nagukuramo abiri. No kugira ngo ubyemere. Nagukuramo abiri. Sibyo? Kugira ngo ubyemere. Niki se? Nzongera nkubone iwanjye cyangwa unavugisha. Dore ngaka agatelefone nakamwambuye. Eke? Nakamwambuye ngaka. Uri kumva? Nakamwambuye. Uzongera zakwica baguhambe. Besere gusa. Umuntu utiyubaha umugabo w'umugore w'umuyobozi. Ndakubwiye ngo ngera unkoreho. Ongera unkoreho. Urimo urakinisha imvubu. Nanjye ndi ingwe.